Ya mu byuko ntabwo ndi mushya muri kaminuza kuko ndi no mu bantu bagize igitekerezo cyo kwiga kaminuza ijyaho imyaka yashize kanagiye mba no mu nama y'ubutegetsi kaminuza imyaka ishize nubwo kuri rero ntari mushya nubwo ntari mu mirimo ya buri munsi kaminuza ariko ntabwo ndi mushya mu byukuri ariko kubanje nje ngira gufatanye n'abandi mere no kubyo abandi bageze muri imyaka kuko gutangiza kaminuza ntabwo ari ikintu cyoroshye kaminuza yatangiye abantu bahera ku busa nta bakozi bahagije bahari nta barimu benshi bahagije iyo gihe kaminuza yakoreshaga n'abarimu baturukaga hirya y'ino ariko uko imyaka yagiye ishira niko nayo yagiye yubaka ubushobozi kugira ngo ibyo bibazo byose igende ibonere umuti ntabwo rero nje nsanga hari akazi kakozwe kandi keza ngira ngo nanjye ngire icyo nongeraho nzane ikintu rero nshaka kwibandaho kandi numva tuzafatanya n'abandi ni ugukomeza guharanira ko iyi kaminuza yasubiza ibibazo by'aho iri ngaha muri aka karere kuko n'ubundi kaminuza ijyaho intego ya mbere yayo gusubiza ibibazo by'ahangaha ahantu turi muri Kibungo no mu bice bihegereye ni ikigega cy'u Rwanda n'ahantu hera n'ahantu hera imyaka myinshi n'ahantu ubuhinzi bushoboka cyane ikindi cya kabiri ni ireme ry'uburezi numva nzashyiramo ingufu kugira ngo ireme ry'uburezi aba ari ryo rigenderwaho mu byo dukora byose iyo umuntu avuga ireme ry'uburezi areba ibintu bitandukanye areba uko abarimu bameze areba ibyo bigisha areba niba ibyo bigisha bisubiza ibibazo igihugu gifite ndetse n'akarere gafite aha rero nifuzaga ko ingufu zose zikwiye kuzashyirwa muri iri reme ry'uburezi kugira ngo iyi kaminuza irangwe n'icyo ngicyo ndetse inakurure n'abanyeshuri benshi kuko bazaba baje gushaka ikintu cyazabafasha abatuye inaha abenshi ni abahinzi bivuge yuko hari ikindi bari bayitegerejeho y'amahugurwa y'igihe gito yaba urugero ingero runaka wenda uturima twa kaminuza runaka kurya abantu babyigiraho bakabona yuko hari igishya kidasanzwe bize ni ubuhe buryo mwumva bufatika kugira ngo wa muturage wo hasi mu cyaro yumve yuko kuba kaminuza iri hano hari icyo yamumariye icyabaye nuko inyigisho dukwiye no kukongera tukazisubiramo tugomba kwibaza ikibazo gikurikira ese inyigisho twigisha ni inyigisho zifasha abanyeshuri bacu gusubiza ibyo bibazo murimo kwibaza aho naho hari ikintu gikomeye dukwiye kuzakora kuzakora isesengura kugira ngo turebe ko inyigisho dutanga ni inyigisho zisubiza ibyo bibazo ni inyigisho zituma ni gahunda zituma abarimu zituma abanyeshuri b'iyi kaminuza binjira muri ibyo bikorwa cyangwa aha ngaha tugomba gushyiramo ingufu kugira ngo dusubize icyo kibazo kuko turacyabona inzira ikiri ndende ubufatanye hagati y'iyi kaminuza ya Kibungo University of Kibungo ubufatanye ifite na za district n'uturere ubufatanye ifite n'abaturage bugomba kuzamuka numva dukwiye gushyiramo ingufu kugira ngo ubufatanye buzamuke tujye turebera hamwe ibikenewe abantu batandukanye muri izo nzego zitandukanye tubirebe hamwe ndetse n'abo baturage tuganire ku bibazo bafite tuganire ku bumenyi bakeneye kugira ngo batere imbere tuganire n'abayobozi babo tuganire n'abatekinisiye batandukanye mu nzego zitandukanye tugire imyumvire imwe noneho tugaruke hano noneho tubakorere gahunda zinoze gahunda koko zijyanye n'ibyo bifuza kugira ngo ayo majyambere tuyagereho bitanyuze gusa mu masomo abanyeshuri bahabwa kugira ngo bazabone za diplome no muri iyi gahunda igihugu cyagiyemo cy'imihigo imihigo tuzajya kwinjira
muri mu mihigo y'uturere dukigije no kaminuza tugafatanya kugera kuri iyo mihigo kaminuza boko ikaboneka uruhare rwayo mu kwesa imihigo uturere dufite ahangahiri n'ubu tuvuga mu karere ka Ngoma gusa ariko turanabwo twagira na Kirehe na Kayonza Rwamagana Bugesera ndetse naho ntabwo ari kure iyo impact irahari.